kuko ijambo ry'Imana ni irinyabuzima, ni irinyabushobozi, ubwaryo naryo ubwaryo ryifitemo ubushobozi. Bituyobore ni ikiganiro kidufasha gusobanukirwa na byinshi kuri Bibiliya, ariko tukabonera n'ibisubizo ku bibazo binyuranye by'ukwemera mu ijambo ry'Imana. Nimugira amahoro. Iyo ni indamukanyo Yezu Kristo nyuma y'izuka. Nyuma y'izuka Yezu Kristo yavuze iki? Ni izihe ngabire dukesha Yezu Kristo wazutse? Ni ubuhe butumwa bw'ingenzi Yezu Kristo yahaye intumwa ze? Twakwakira dute ingabire dukesha Yezu Kristo wazutse? Twakwinjira dute mu masezerano twagiriwe na Nyagasani Yezu Kristo wazutse? Twakora iki kugira ngo natwe tuzazukane nawe kandi tuzabane na Yezu wazutse nyuma y'ubuzima? Ni ikiganiro Rituyobore mugiye gukurikira kandi mukomeje gukurikira. Ikiganiro cy'uyu munsi mwacyumvise, turaganira kuri Pasika, turaganira ku izuka rya Nyagasani, ariko turebera hamwe ku buryo bwihariye amwe mu magambo y'ingenzi, bumwe mu butumwa bukomeye Yezu Kristo yatanze nyuma y'izuka. Jye wabategura iki kiganiro kandi nkaba ngiye kukibagezaho, ndi Padiri Alexis Ndagijimana. Patches TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ. Munyemerere dutangire dusoma ijambo ry'Imana uko turisanga mu Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 28. Reka duhere ku murongo wa mbere. Isabato irangiye, ku wa mbere wayo mu museso, Mariya Madarena na Mariya wundi bazindukira kumva. Ubwo isi hinda umushyitsi mwinshi, umumarayika wa Nyagasani amanuka mu ijuru, aregera ahirika ibuye aryicara hejuru. Yari ameze nk'umurabyo, umwambaro we wera nk'urubura. Abarinzi bamurabutswe bakuka umutima bamera nk'abapfuye. Ariko wa mumarayika araterura abwira abagore ati, mwebweho mwitinya, nzi ko mushaka Yezu wabambwe ku musaraba. Ntari hano, yazutse nk'uko yari yarabivuze. Nimuze mwirebere aho yararambitse. None rero nimugende mwihuta mubwira abigishwa be ko yazutse kandi ko agiye kubatanga mu Galileya, niho muzamubonera. Ngibyo ibyo nari mfite kubabwira. Ubwo abagore bava kumva bafite ubwoba buvanze n'ibyishimo byinshi, bihutira kubwira abigishwa be iyo nkuru. Nibwo Yezu ahuye nabo ati, nimugira amahoro. Baramwegera bahobera ibirenge bye bamupfukamye imbere. Nuko Yezu arababwira ati, mwitinya, ahubwo nimugende mubwire abavandimwe banjye bajye mu Galileya, niho bazambonera. Abagore bakiri mu nzira, bamwe mu bazamu baza mu murwa kumenyesha abatware b'abaherezabitambo ibyari byabaye byose. Nubwo bateraniye hamwe n'abakuru b'umuryango, nuko bajya inama, baha abasirikare amafaranga menshi, babihanangiriza bati, muvuge ko abigishwa be baje nijoro bakiba umurambo we musinziriye. Umutware w'igihugu nabyumva, tuzamugusha neza maze tubarinde impagarara. Bamaze gushyikira amafaranga, bagenza uko bari babwirijwe, nuko iyo nkuru yogera mu Bayahudi kugeza na n'ubu. Ijambo ry'Imana tumaze gutega amatwi riri mu Ivanjiri ya Yohani, mu Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 28 kuva ku murongo wa mbere kugera kwa 10. Harimo amagambo abiri nshaka kugarukaho mu magambo Yezu Kristo yavuze, muri amwe mu magambo akomeye Yezu Kristo yavuze nyuma y'izuka. Yabwiye bari abagore ati, nimugira amahoro. Arongera ati, mwitinya. Ni amagambo afite byinshi ahuriyeho cyangwa se ahuje. Kuki Yezu Kristo wazutse, imwe mu ngabire aha intumwa ze, aha inshuti ze, aha abamumenye, aha abantu, aha isi, ari ingabire y'amahoro. Bari bafite ubwoba, yewe bari banabuze amahoro. Umenya ubwo butumwa Yezu Kristo yatanze icyo gihe, n'uyu munsi tubukeneye. Yarongeye ati, mwitinya. Mwitinya iki? Ni iki cyari kibateye ubwoba? Batinyaga Abayahudi, baravugaga bati, ababishe Yezu Kristo ubu twebwe ntabwo bazaduhitana. Ariko nawe ushobora kuba ufite ubwoba, ushobora kuba ufite byinshi biguteye guhangayika. Uhangayikishijwe n'ejo, uhangayikishijwe n'imibereho yawe, uhangayikishijwe n'amateka yawe, uruhijwe yenda n'akazi ukora, uruhijwe n'urushako, n'urubyaro se, n'ababyeyi,
ufite ubwoba bw'amadeni, ufite ubwoba bwo kuzishyura, ufite ubwoba bw'uko bagiye yenda kugutereza cyamunara ntawamenya, ufite ubwoba bw'abashobora kukuroga nk'uko yenda waba ubikeka, ufite ubwoba bw'abashobora kukugambanira cyangwa bakakugira nabi, ufite ubwoba bwo kwamamaza inkuru nziza, ufite ubwoba bwo kugaragaza ko uri umukristo, ufite ubwoba bwo kugaragaza ko wamenye Nyagasani Yezu Kristo, ufite ubwoba bwo kwamamaza inkuru nziza kubera impamvu zitandukanye. Yezu Kristo wazutse ati witinya. Yezu Kristo wazutse ati mwitinya. Aya magambo rero aduhumurize, aya magambo atumara ubwoba, aya magambo aturonkera ibyishimo. Nimba bivuze azi impamvu, azi icyo yishingikirijeho, atubwira ati mwitinya. Mu yandi magambo, ndahari. Kandi ibyo ngibyo yavuze umuntu yanabyumva neza ashingiye n'ubundi ku ivanjiri ya Matayo umutwe wa 28. Noneho duhereye ku murongo wa 19. Nuko rero nimugende mwigisha amahanga yose, mubatize ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, mubatoze gukurikiza ibyo nabategetse byose. Dore kandi ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza igihe isi izashirira. Iri ni irindi jambo yavuze, ndi kumwe namwe kugeza igihe isi izashirira. Uri kumwe na Nyagasani ntabwo akwiye kugira ubwoba, ntabwo akwiye gutinya, ntabwo akwiye kugira impagarara. Kubera iki? Kubera ko Nyagasani aramutabara, kubera ko Nyagasani aramurengera, kubera ko Nyagasani amuha amahoro. Yezu Kristo yatanze amahoro nyuma y'izuka, ariko si kuki dukomeje kubaho mu ntambara? Intambara hirya no hino ku isi, intambara mu karere dutuye, intambara mu miryango, mu ngo, intambara no mu mitima. Kandi Yezu Kristo yaratanze amahoro. Kuki dukomeje kubaho mu ntambara? Igisubizo kiroroshye kukibona. Shitani yaratsinzwe ariko ntiyavuyeho. Shitani yaratsinzwe ariko ntiyavuyeho. Ntabwo rero yatworohera, n'ubundi aracyakomeza kugaba ibitero, ariko wiringiye uhoraho, nk'uko igitabo cy'umuhanuzi Isaya kivuga mu mutwe wa 40, ati abiringiye uhoraho ntibadohoka kandi ngo bazaguruka nka kagoma. Ibyo bitero byose, iyo myambi igurumana ya nyakibi, tuyitsinda turi kumwe na Nyagasani Yezu Kristo. Ariko ikindi gishobora gutuma tukibaho mu ntambara nuko imitima y'abantu bamwe inangiye. Imitima y'abantu bamwe inangiye, ntibifuriza abandi ikiza. Hanyuma kandi imizi y'ibyaha nayo ishobora kuba impamvu y'intambara. Irari, ubugugu, ubusambo n'ibindi, uburakari n'ibindi bishobora gutuma abantu batabaho mu mahoro no mwituze, kandi Yezu Kristo atwifuriza amahoro. Mwibuke ibyo Paulo Mutagatifu abwira Abanyagalati mu mutwe wa 5, ati imbuto ya Roho ni urukundo. Iyo habuze urukundo rero n'amahoro ntabwo asagamba, kandi abantu ntabwo bishima uko bikwiye. Imbuto y'abantu ni urukundo, y'amahoro, imbuto ya Roho ni urukundo, amahoro, ibyishimo, ubugwaneza no kumenya kwifata. Niba dusaba amahoro, kugira ngo tugire amahoro ni na ngombwa ko dusaba ingabire urukundo, kandi urukundo rujyana n'amahoro, ibyishimo, ubugwaneza no kumenya kwifata. Kugira ngo twakire amahoro ya Yezu Kristo, ya mahoro Yezu Kristo wazutse atwifuriza, atuzanira kandi aduha, kugira ngo tuyakire neza, ni ngombwa rwose ko twitoza kubana mu rukundo. Kandi mu rukundo ntirurakara, ntirugira inzika, ntirugira ishyari, ntirwikuririza, ntacyo rukora kidahwitse, ntirurondera akarakarwo, ahubwo ruhimbazwa n'ukuri, nk'uko Paulo Mutagatifu abwira Abanyakorinti mu ibaruwa ya mbere yandikiwe Abanyakorinti umutwe wa 13. Yezu Kristo wazutse ati mwitinya, nimugire amahoro, ndi kumwe namwe kugeza igihe isi izashirira. Irindi jambo rikomeye Yezu Kristo yavuze turisanga mu ivanjiri ya Yohani umutwe wa 20, aho naho ari nyuma y'izuka, maze akavuga amagambo tugiye kumva. Dusome duhereye ku murongo wa 11, ivanjiri ya Yohana umutwe wa 20 murongo wa 11, dukomeze tugeze ku wa 18. Mariya we akomeza guhagarara iruhande rw'imvarira, uko yakariraga runama arunguruka mu mva. Nibwo abonye abamarayika babiri bambaye imyenda yererana bicayeho umurambo wa Yezu bari bawushyize, umwe ahagana ku mutwe, undi ahagana ku birenge. Baramubwira bati mugore, urarizwa n'iki? Arabasubiza ati Nyagasani bamutwaye, none nayobewe aho bamushyize. Akivuga ibyo arahindukira areba inyuma, maze abona Yezu ahagaze, ariko ntiyamenya ko ari Yezu. Yezu aramubwira ati mugore, urarizwa n'iki? Urashaka nde? Mariya akeka ko ari umunyabusitani, aramubwira ati nyakubahwa, niba ari wowe wamutwaye, mbwira aho wamushyize maze mujyane. Yezu aramubwira ati Mariya we. Undi arahindukira aherako amubwira mu Giheburayi ati Rabuni, ari byo kuvuga ngo mwigisha. Yezu ahita amubwira
ati ntushake kungumana kuko ntarazamuka njya kwa data, ahubwo genda usange abavandimwe banjye maze ubabwire ko ngiye kwa data ari we so, ku mana yanjye ari nayo mana yanyu. Nuko Mariya Madalena ajya kubwira abigishwa ati nabonye Nyagasani, nimwumve n'ibyo yambwiye. Ni Ivanjiri ya Yohani umutwe wa 20 umurongo wa 11 kugera ku wa 18. Muri iki gice tumaze gusoma, Yezu Kristo nabwo yavuzemo amagambo akomeye cyane, amwe muri yo nayangaye. Arabwira uyu mugore Mariya Madalena aturarizwa n'iki, rijyanye na rya rindi twigeze kuvuga yandi twahereho, Yezu Kristo avuga ati nimugire amahoro, mwitinya. Noneho yongeyeho ati murarizwa n'iki. Wa mubyeyi wumva umwana we arira kubera ko umubyeyi umwana akangutse agasanga nyina ntari hafi kubera ko ikintu runaka kimuteye ubwoba, umwana agahita aza yirukanka, umubyeyi akaza yirukanka akabwira umwana ati wirira, turi kumwe, ndahari. Yezu Kristo rero niwe uduhoza, niwe ushobora kugera ku ndiba y'umutima wacu, mu nkebe z'umutima wacu akaduhoza. Uyu Yezu Kristo uvuga ati murarizwa n'iki, mwibuke ko ari nawe ahubwo wasutse amarira ubwo yari asanze inshuti ye Lazaro yapfuye. Ntabwo ari mwigiza nkana, yatsinze urupfu, yatsinze imibabaro, yatsinze agahinda. Kumugiraho rero umuhoza ntako bisa, kumushakashakana umutima uhagaze. Yezu Kristo yari abizi ko Mariya Madalena ari we ashaka. Ushakashaka na Nyagasani Yezu Kristo umutima utaryarya, amwiyereka amuhoza. Nyiricyubahiro Musenyeri Edouard Sinayobye, umwepiskopi wa Diocese ya Cyangugu, yanditse igitabo cyiza yarakiri padiri cyitwa Kabeho. Muri icyo gitabo harimo agace nkunda cyane aho agaragaza ubuhungiro nyabwo n'ubuhungiro butari bwo. Mu buhungiro butari bwo hari aho avuga ati ntibikwiye guhungira ku bahunga, ntibikwiye guhungira ku baduhugura, ntibikwiye ko duhungira mu cyaha. Guhungira ku bahunga, guhungira ku baduhugura, guhungira mu cyaha, ubwo ni ubuhungiro butari bwo. Ariko ahubwo akavuga ati ubuhungiro nyabwo ni Yezu Kristo. Uwo Yezu Kristo rero niwe wazutse, niwe wababaye, niwe wapfuye, ariko kandi yarazutse. Ugendanye nawe rero amuhoza amarira. Yezu Kristo araza akaba mu mwanya w'umwana wawe utakiriho, akakuba hafi akaguhumuriza, akaba mu mwanya w'uwo mwashakana utakiri hafi, akaba mu mwanya w'umuvandimwe utakiri hafi, akaguhoza igihe abandi bose bari baguhara urw'amenyo, akaguhoza igihe abandi bose yenda bari bakugize igicibwa. Ukora ibintu bitandukanye, ugerageza gukora ibyo ushoboye byose, ariko ukabona ntawe ukumva. Rimwe na rimwe ukajya mu cyumba cyawe ukaririra inkingi, nta muntu ushobora kuguhoza. Urabwira umuntu uti banyirukanye ku kazi, aho kugira ngo wifatanye nawe mu mibabaro, ukajya kumva arakubwira ati naba nawe wari usanzwe ugafite. Urabwira umuntu uti napfushije umwana, nagize ibyago, umwana wanjye yitabye Imana kubera ibikomere twese twagiye ducamo cyangwa byatubabaje ku buryo butandukanye, ukumva umuntu arakubwira ati naba nawe warasamye. Urabwira umuntu uti umugabo wanjye twagiranye ikibazo cyangwa umugore wanjye twagiranye ikibazo, ukumva umuntu ati naba nawe uramufite. Abantu baduhoza ntabwo ari benshi muri iki gihe, hariho ahubwo abantu benshi baduhuhura. Ibanga rero ni uguhungira kuri Yezu Kristo, niwe muhoza. Birashoboka ko ufite ibibazo bikomeye bikuremereye, Yezu Kristo yagize ati nimugire amahoro, mwitinya. Urarizwa n'iki kandi mpari? Ngirira icyizere, wishidikanya ku rukundo rwanjye, wishidikanya ku mbabazi zanjye, wishidikanya ku mpuhwe zanjye, wishidikanya ku bugwaneza bwanjye. Yesu Kristo yari yaranabivuze kandi mbere y'urupfu rwe ati mwebwe mwese abarushye n'abaremerewe n'imitwaro, nimunsange mbaruhure. Mwese abarira nimuze, nimungane, mbahoze, mbiteho, mbereke ineza yanjye. Ikindi gitangaje muri ijambo, aravuga mu izina Mariya ati Mariya we, nta kindi yongeraho. Nuko ngo Mariya aramumenye. Yesu Kristo nawe akuzi mu izina. Ijambo ry'Imana riti ntarakumenyera mu nda ya nyoko nari nkuzi. Ibi biragaragaza ukuntu Yesu Kristo atuzi. Mu Ivanjiri ya Luka yari yarabivuze ati n'imisatsi yo ku mitwe yanyu irabaze. Aratuzi kugeza ku mazina yacu, sinamazina gusa, yengo n'imisatsi yo ku mitwe yacu irabaze. Kuba tuzwi na Yesu rero ntako bisa.
Hanyuma rero ikindi gitangaje muri iri somo muri ivanjiri ya Luka ya Yohani mumbabarire umutwe wa 20 aranatanga ubutumwa. Aratanga ubutumwa abwira Mariya Madalena ati genda. Genda ubwira abavandimwe banjye. Genda usanga abavandimwe banjye maze ubabwire ko ngiye kwa data ari we so, ku Mana yanjye ari nayo Mana yanyu. Mugende mubwire abantu ko Imana ari umubyeyi wabo. Imana ari umubyeyi wabo. Ku Mana yanjye ariyo Mana yanyu. Kuri data ari nawe so. Imana ni umubyeyi wacu. Imana ni umubyeyi wacu. Muri iki gihe hariho ubuhakanyi buza mu buryo bwihishe, ariko kandi bukanigaragaza mu mayeri. Hari abahakana Imana ku buryo bweruye, hari abashidikanya ku rukundo rwayo, hari abatekereza ko itabakunda, hari abishyize mu mwanya w'Imana, hari n'abatekereza ko Imana ititaye ku buzima bwabo. Ibyo byose ni uburyo bwo guhakana. Yewe rero hakabaho no gusenga ibigirwamana. Mariya Madalena aha ubutumwa na Yesu ati genda ubwire abigishwa banjye, genda ubwire abatuye isi, genda ubwire mu migabane itandukanye, genda ubwire abanyarwanda ko Imana ari umubyeyi wabo. Ntabwo ari Imana y'Abayahudi gusa, ntabwo ari Imana y'abazungu gusa, ntabwo ari Imana y'abariya. Imana ni yanyu, n'umubyeyi wanyu. Dusangiye umubyeyi na Yesu Kristo. Yesu Kristo nyuma y'izuka aduhishurira, yongera kuduhishura kandi agashimangira ko turi abavandimwe be. Niba dusangiye data, duhuje data, ni ikimenyetso cy'uko turi abavandimwe be koko. Kandi turi abavandimwe ba Yesu Kristo gusa, ahubwo turi abavandimwe hagati yacu. Ibyo kandi bigaragarira mu ijambo ry'Imana dusanga mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa 6 ubwo Yesu Kristo yigishaga intumwa ze isengesho rya Dawe uri mu ijuru. Dawe uri mu ijuru, notre Père, our Father. Niba dufite umubyeyi umwe, ni ikimenyetso cy'uko ibyo birashimangira ubuvandimwe dufitanye, birashimangira ko natwe turi abavandimwe koko. Mu yandi magambo Yesu Kristo yavuze nyuma y'izuka, usibye kubahumuriza, usibye kubaha amahoro, hari n'iri dusanga ku murongo wa 17. Yesu ahita amubwira ati ntushake kungumana, ntushake kungumana. Kuki Yesu Kristo adashaka ko tumugumana? Biratangaje. Kandi yaraduhaye umubiri we n'amaraso ye, yaraduhaye ijambo rye, kandi adushishikariza kugumana nawe. Ariko akabwira Mariya ati ntushake kungumana. Iri jambo riratangaje. Ese jyewe sinjya ngira icyo kintu umuntu yakwita umururumba mu by'Imana, ngashaka kwikubira ibitagatifu. Utuntu twiza nubwo bwose byaba ari ikintu kiza mu buryo bwa roho, ngashaka kukigira icyanjye jyenyine. Nkumva niki jyenyine wagerwaho n'ingabire. Ese nifuza ko ingabire za Yesu Kristo wazutse zigera no ku bandi. Ntushake kungumana, genda unange. Iryo jambo nakubwiye wirigire iryawe wenyine, genda urisangize n'abandi. Ibyo byiza naguhaye, genda ubisangize n'abandi. Wimfukirana mu myumvire yawe wenyine. Agura ibitekerezo, umva inyigisho za Kiliziya. Ntushake kungumana, harimo byinshi. Wiguma ngo unyumve. Ntushake kungumana uko wari usanzwe unzi imbere. Ubu hari umukecuru nzi ukunda kubwira abantu ko Yesu Kristo, kwibutsa abantu ko Yesu Kristo yizuye. Iri jambo ntushake kungumana rero rifite byinshi. Iri jambo yenda n'umusaserdoti ari kubwira ati ntushake kungumana. N'umubyeyi wawe ashobora kubwira ntuzarifate nabi. Ntushake kungumana kuko ndi umubyeyi w'abantu benshi, mfite n'abandi bana ngomba kwitaho. Wikwikunda. Ntushake kungumana ngo ugumerwa ujye no mu bindi, ahubwo jya no mu butumwa nguhaye. Nyagasani rero wazutse, Yesu Kristo wazutse abigirishije roho we, aduhe kwagura amarembo, aduhe gufungura umutima. Ati ntabwo ndazamuka kwa data ari we so, ku Mana yanjye ari yo Mana yanyu. Ikindi Yesu Kristo wazutse yavuze tugisanga mu ivanjiri ya Yohani umutwe wa 20, duhere ku murongo wa 19 tugeze kwa 23.
Tubibutse ko ari ikiganiro Retuyobore, aho turimo turebera hamwe amagambo akomeye Yezu Kristo wazutse yavuze. Dusome ijambo ry'Imana dusanga mu Ivanjiri ya Yohani umutwe wa 20 dore ku murongo wa 19 tugere kwa 23. Kuri uwo munsi wa mbere ku cyumweru nimugoroba, inzugi z'aho abigishwa bari bateraniye zari zikinze bitewe no gutinya Abayahudi. Nuko Yesu agira atya, araza ahagarara hagati yabo arababwira ati nimugire amahoro. Amaze kuvuga atyo abereka ibiganza n'urubavu rwe. Abigishwa babonye Nyagasani ibyishimo birabasaga. Yesu yongera kubabwira ati nimugire amahoro, nk'uko Data yantumye nanjye ndabatumye. Amaze kuvuga atyo abahuhaho arababwira ati nimwakire Roho Mutagatifu. Umuzakiza ibyaha bazabikizwa, umutazabikiza bazabigumana. Ivanjiri Yohani umutwe wa 20 dusomye guhera ku murongo wa 19 kugera ku 23. Ndatinda ku magambo abiri irindi twari twarivuzeho, aho Yezu Kristo agira ati nimugire amahoro, ariko arongera ati nimwakire Roho Mutagatifu. Yezu Kristo ijambo rye rirakora, ibyo avuze biraba. Ati nimwakire Roho Mutagatifu. Ibi ngibi yari yarabisezeranye. Ivanjiri ya Yohana n'ubundi iyo umuntu asomye neza umutwe wa 14 n'uwa 16 ariko n'andi mu byanditswe bitagatifu arabibona. Amwe mu masezerano akomeye Yezu Kristo yagiriye abigishwa be mbere y'ibabara n'urupfu bye nuko ngo azabohereza Roho Mutagatifu. Roho umura ibyakomeretse, Roho uvugurura ibishaje, Roho ususurutsa ibikonje, Roho usukura ibyanduye. Yari yaranabivuze kandi ati Roho Mutagatifu naza azabahishurira ukuri kose. Ati ndacyafite byinshi nababwira ariko ubu ntimushobora kubyakira, gusa Roho nyir'ukuri naza azabahishurira ukuri kose. None ahaye Kiliziya Roho Mutagatifu. Hari abantu bajya bibaza bati ariko iki n'iki ko tucyemera muri Kiliziya bagikora kandi bitanditse muri Bibiliya. Yezu Kristo yari yaravuze ati hari ibyo nababwira ubu nifuza kubabwira ariko mudashobora kumva, ariko Roho Mutagatifu naza azabahishurira byose. Ubu rero Roho Mutagatifu yaraje. Ni Roho utagatifuza, ni Roho w'umujyanama, ni Roho w'ubushishozi, ni Roho uyobora Kiliziya akayikomeza, ni Roho kandi ufasha abantu ababatijwe bakiriye kuba abahamya ba Yezu Kristo. Nimwakire Roho Mutagatifu. Mbega ingabire nziza, mbega ingabire nziza Yezu Kristo ahaye Kiliziya, mbega ingabire nziza Yezu Kristo ahaye abamwemera, ingabire Roho Mutagatifu. Ntabwo wabana na Yezu Kristo wazutse, ntabwo waba inshuti na Yezu Kristo wazutse, ntabwo wakomera ku masezerano ya Yezu Kristo wazutse utunze umwe na Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu afite umwanya ki mu buzima bwanjye? Ese njya niyambaza kenshi ya masengesho ya Roho Mutagatifu, novene ya Roho Mutagatifu, indirimbo za Roho Mutagatifu, ese bijya bimfasha kuzirikana no kwakira iyo ngabire? Ingabire ikomeye dukesha Yezu Kristo wazutse ni ingabire ya Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu uyobora Kiliziya, Roho Mutagatifu dukesha gukora ibyiza, ngo niwe utuvuganira mu mivumero irenze imivugire. Ikindi rero Yezu Kristo akora usibye ubutumwa bwo kwigisha twigeze gukomozaho turaza no kubugarukaho ko tubusanga mu Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 28 ati nimugende mwigisha amahanga yose ariko kandi aranatanga n'ubutumwa n'inshingano arahakiriza ubutumwa bwo gutagatifuza. Mu Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 28 ati mugende mubatize ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Twabivuzeho umutwe wa 28 umurongo wa 19. Mu Ivanjiri ya Yohana umutwe wa 20 n'ubundi umurongo wa 19 kugera ku wa 23, by'umwihariko mu murongo wa 22 n'uwa 23 Yezu Kristo arababwira ati mwakire Roho Mutagatifu. Abo muzakiza ibyaha bazabikizwa, abo mutazabikiza bazabigumana. Ahaye intumwa n'abasimbura bazo abepiskopi, hanyuma bazazifasha bazafasha abepiskopi, abo dusanga cyane cyane mu babarwa ya Paul Mutagatifu, cyane cyane kwa Timote ndetse no kwa Tito, nk'abakuru umuryango presbyteros, abasacerdoti, abapadiri, ububasha bwo gukiza ibyaha. Nimwakire Roho Mutagatifu, muzakiza ibyaha
bazabikizwa, uwo mutazabikiza bazabigumana. Mu yandi magambo, nta byo kuvuga ngo ngiye kwikiza ibyaha, nta byo kuvuga ngo ngiye kwisabira imbabazi gusa ngo numve birangiye. Ntacyo bitwaye kugana intebe ya penetensiya, intebe y'imbabazi, intebe y'impuhwe z'Imana. Ariko se ubundi ibyo byaha twaba tubigumana ngo tubikoreshe iki? Ko nta cyiza kiri mu byaha, ingaruka z'icyaha ni urupfu. Ntabwo uzagira ibyaha byinshi ngo ujyane muri banki baguhe kereti, ntibishoboka. Ntabwo uzagira ibyaha byinshi ngo wange kubyicuza ngo ujye kubyishyuramo minerivare, cyangwa se ngo uguremo agakweto gashyashya. Ubwo rero dufite amahirwe yo gukira ibyaha, tujye twishimira kwakira imbabazi z'Imana. Yenda ushobora kuvuga uti uyu mupadiri simukunda, dayeri nawe ni umunyabyaha nkanjye. Wanditse ibaruwa yandikiwe Abahebureyi umutwe wa 5 ati umusaserdoti wese atorwa mu bantu kandi agashyirwaho abantu, akabashyiraho kubunga n'Imana. Atubwara umunyantege nke ashobora kumva abanyantege nke bagenzi be bakidandabirana. Iri jambo kandi twumvise mu Evanjiri ya Yohana umutwe wa 20:23 rinuzuzanya n'ibyo dusanga mu ibaruwa ya Yakobo umutwe wa 5 aho batubwira bati nimwirege ibyaha byanyu bamwe ku bandi kugira ngo mubabarirwe. Yesu Kristo wazutse arashaka ko twirega ibyaha byacu kugira ngo tubabarirwe, hanyuma agahana ububasha abagomba kubidukiza, abasimbura b'intumwa, abepiskopi n'abafasha abasaserdoti, ati abo muzakiza ibyaha bazabikizwa, mutazabikiza bazabigumana. Ntidukwiye kubigumana rero, kandi Nyagasani yaraduhaye uburyo bwo kubikira, yarashyize ku muhanda w'ubuzima bwacu abasaserdoti kugira ngo badufashe kunga ubumwe n'Imana, kwiyunga n'Imana, dufite isuku y'umutima ndetse dufite ukwemera, ukwizera n'urukundo. Patches TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ. Ni ikiganiro Rituyobore mukomeje gukurikira kuri Patches TV, aho turimo tuganira ku magambo akomeye, kuri amwe mu magambo y'ingenzi Yesu Kristo yavuze nyuma y'izuka. Yaragize ati nimugira amahoro, yifuriza abe amahoro, yifuriza isi amahoro, yifuriza abazamwemera amahoro. Arongera ati mwitinya, arongera ati urarizwa n'iki, murarizwa n'iki. Arongera ati mugende mwigishe, yahaye ubutumwa intumwa ze bwo kwigisha, mugende mwigishe, mugende mwigishe. Iryo jambo turaza kurigarukaho, mugende mwigishe. Arongera ati mugende mubatize, mugende mubabarire ibyaha. Reka iryo jambo mugende mwigishe turigarukeho. Munyemere twongere dusome Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 28 umurongo wa 19, aho Yesu Kristo yongera kwibutsa iri jambo ati mugende mwigishe. Nuko rero nimugende mwigisha amahanga yose, mubatize ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Mugende mwigisha. Muri iki gihe abantu benshi iyo bigeze ku by'Imana watekereza, wakeka ko bagira ubunebwe bwo kwiga cyangwa se bagatinya kwigishwa. N'iryari mu misa ninubiye inyigisho yatanzwe. Mugende mwigishe, mugende mwigisha amahanga yose, mubatoze gukurikiza amategeko yanjye byari yarabivuze ahandi. Ese uyu murimo wo kwigisha wahawe nde? Uyu murimo wo kwigisha wahawe abepiskopi, wahawe intumwa n'abasimbura bazo, uhabwa kandi abasaserdoti n'abadiyakoni, uhabwa n'abakristo bose. Wabatijwe wese yagizwe umwigishwa wa Kristo, ariko anahabwa ubutumwa bwo kugeza inkuru nziza ku bavandimwe be. Muri batizimu tugirwa abasaserdoti, abahanuzi n'abami. Abahanuzi mu yandi magambo, uwabatijwe wese mu byo yigisha, mu byo abwira abandi, ubuzima bwe bugomba kuba inyigisho imenyesha abantu iby'Imana, inyigisho ihumuriza, n'inyigisho ituma abantu bareka ibibi. Mugende mwigishe. Mwigishe iki? Mwigishe iby'Imana. Ese abana bacu mu muryango, ababyeyi n'abigisha b'iby'Imana mu muryango, mu rugo, ndacyafata akanya nkigisha abana banjye amategeko y'Imana, nkabigisha ijambo ry'Imana. Biratangaje muri iki gihe kubona umwana
wo mu rugo rw'abakristu urinde agera muri segonderi ataramenya amasengesho y'ibanze. Ese wa murimo wo kwigisha Yezu Kristo yatanze nyuma y'izuka aho umubyeyi aba yarawukoze neza? Mugende mwigishe, mwigishe ijambo ry'Imana, mwigishe ikinyabupfura, mwigishe amasengesho. Ugasanga umwana arinze agera muri segonderi, arinze ab'umusore, arinze ab'inkumi, atazi na dawe uri mu ijuru. Ese umubyeyi aba yarakoze wa murimo wo kwigisha, atazi na ndakuramutsa Mariya kandi ari umukatolika, atazi isengesho ryo kwicuza ibyaha, atazi uko bisuzuma n'uko birega muri penitensiya? Mugende mwigishe. Uzasanga abandi muri iki gihe bavuga bati twebwe turashaka gusezerana ariko ibyo byo kwiga mu bishyire ku ruhande. Umuntu akakubwira ati umwana wanjye ndashaka kumubatirisha ariko ibyo bintu byanyu byo kwiga mugende mubireke. Mugende mwigishe. Yezu Kristo arakoresha imperatif, arategeka, ni amabwiriza atanga. Mugende mwigishe. Akabibwira abashumba ba kiliziya, akabibwira abakristo, akabibwira ababyeyi. Mugende mwigishe, mutoze abantu gukunda Imana, mutoze abantu gukunda amategeko y'Imana, mutoze abantu urukundo. Mugende mwigishe. Ariko biragoye ko wakwigisha iby'Imana utafashe akanya ko kubyiga. Gufata umwanya wo kwiga iby'Imana, gusoma ijambo ry'Imana, kurizirikana, gusoma inyigisho za kiliziya, kuzitega amatwi, gushakisha gusobanukirwa. Mutagatifu Augustin yaravugaga ati ni ngombwa gusobanukirwa kugira ngo mwemere, ariko kandi ukwemerana nako ni ngombwa kugira ngo dusobanukirwe. Birajyana rero. Mu yandi magambo Yezu Kristo yavuze nifuje ko tugarukaho, hari ayo dusanga mu ivanjiri ya Luka, umutwe wa 24. Ivanjiri ya Luka umutwe wa 24. Reka dusome ayo magambo yo mu ivanjiri ya Luka umutwe wa 24, ahuye rwose nayo mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa 28, ivanjiri ya Mariko umutwe wa 16, ndetse no mu ivanjiri ya Yohana umutwe wa 20. Ariko reka tuyasome twitonze. Kwa mbere ukurikira isabato mu musesi wa kare, abagore bajya kumva bajyanye imibavu bari bateguye, basanga ibuye ryakingaga imva rihirikiye ku ruhande, ariko binjiye ntibabona umurambo wa Nyagasani Yezu. Barumirwa, bayoberwa ibyo ari byo. Nuko abagabo babiri babahagarara imbere bambaye imyenda ibengerana. Abo bagore bashya ubwoba, bubika amaso. Ba bagabo niko kubabwira bati ni kuki mushakira umuzima mu bapfuye? Ntari hano ahubwo yazutse. Nimwibuke ko yababwiye akiri mu Galilaya ngo umwana w'umuntu agomba kugabizwa amaboko y'abanyabyaha, akabambwa kandi akazuka ku munsi wa gatatu. Nuko abagore bibuka ayo magambo. Bavuye kumva bajya kubitekereza ba 11 n'abandi bose. Hari Mariya Madalena na Yohana, Mariya nyina wa Yakobo n'abandi bagore. Niko babwiraga intumwa, ariko amagambo yabo bayita uburondogozi, ntibabemera. Nyamara Petero we arahaguruka, yiruka ajya kumva, yunamye abona udutambaro twonyine, nuko asubira imuhira, atangazwa cyane n'ibyari byabaye. Kuri uwo munsi nyine babiri mu bigishwa bajyaga mu rusisiro rwitwa Emawusi. Kuva i Yerusalemu kugerayo hari urugendo rw'amasaha nk'abiri. Bagendaga baganira ibyari bimaze kuba byose. Igihe rero bakibivugana kandi babyibazaho, Yezu ubwe arabegera ajyana nabo, ariko amaso yabo yari ameze nk'ahumye, ntibamumenye. Yezu arababwira ati si ibyo mugenda muvugana ni ibiki? Bahera ko barahagarara ariko bijimye mu maso. Umwe muri bo witwaga Kiriyofasi aramusubiza ati ni wenyine ubi Yerusalemu utazi ibyabaye muri iyi minsi? Arababaza ati ni biki se? Baramusubiza bati ni ibyabaye kuri Yezu w'i Nazareti, wari waragaragaje mu bikorwa no mu magambo ko ari umuhanuzi ukomeye imbere y'Imana n'imbere ya rubanda. Twavuganaga n'ukuntu abatware b'abaherezabitambo n'abakuru bacu bamutanze ngo apfe, maze bakamubamba ku musaraba. Twebweho twari twizeye ko ari uzarokora Isiraheli. None dore uyu munsi ubaye wa gatatu ibyo byose bibaye. Cyakora bamwe mu bagore b'iwacu badutangaje. Mu gitondo cya kare bagiye kumva, maze ntibahasanga umurambo we. Nuko bahaguruka bavuga ko abamarayika bababonekeye, bakababwira ko ari muzima. Ubundi kandi bamwe muri twe bagiye kumva babisanga uko abagore bari babivuze, ariko we ntibamubona. Nuko Yezu arababwira
ati mwayoborabwenge mwe mutinda kwemera ibyo abahanuzi bavuze. None se Kristo ntiyagombaga kubabara atyo ngo abone kwinjira mu ikuzo rye? Nuko ahera kuri Musa n'abahanuzi bose, maze abasobanurira ibimwerekeyeho biri mu bitabo bitagatifu. Bageze hafi y'urusesero bajyagamo, Yesu asa n'uwikomereza urugendo, ariko baramwinginga bati gumana natwe kuko bugorobye umunsi ukaba ucikiwe. Nuko arinjira kugira ngo agumane nabo. Igihe rero yari ku meza hamwe nabo, afata umugati ashimira Imana, arawumanyura arawubahereza. Nuko amaso yabo arahumuka, noneho baramumenya. Hanyuma agira atya arazimira, ntibongera kumubona. Basigara babwirana bati mbega ukuntu imitima yacu yari yuzuye ibinezaneza igihe tuganirizaga mu nzira adusobanurira ibyanditswe. Ako kanya barahaguruka basubira i Yerusalemu, bahasanga ba 11 bateranye bari kumwe na bagenzi babo bandi, bavuga bati ni koko Nyagasani yazutse kandi yabonekeye Simoni. Nabo rero babatekereza uko byagenze mu nzira n'uburyo bamumenye amanyura umugati. Iri jambo naryo tumaze kuzirikana, harimo byinshi Yesu Kristo yatangaje, ariko icyo nshaka kugarukaho nahangaha agira ati mwayoborabwenge mwe mutinda kwemera ibyo abahanuzi bavuze. Ngo ntidukwiye gutinda kwemera ibyo abahanuzi bavuze. Kimwe mu bibabaza Yesu ni uko dutinda kwemera ibyo abahanuzi bavuze. Abahanuzi bavuze iki? Batwigisha amategeko y'Imana, batwigishije ugushaka kw'Imana. Abahanuzi bavuze iki kandi? Batwigisha ibibi dukwiye kureka. Ariko kandi abahanuzi baraduhumurije. Abahanuzi bavuze ko Yesu Kristo azaza akigira umuntu, akabana natwe, akazababara, agapfa kandi akazuka. Ntidukwiye rero gutinda kwemera ibyanditswe bitagatifu. Iyo dutinze kwemera tuba twabuze ubwenge, niko Yesu Kristo avuga. Ntibikwiye rwose. Ntibikwiye kubura ubwenge. Ntibikwiye kubura ubwenge. Ubwenge nyabwo butangirira cyangwa bugendana no kwemera Yesu Kristo wababaye, Yesu Kristo wapfuye, kandi Yesu Kristo wazutse. Dukomeze dusoma ijambo ry'Imana dusanga mu Ivanjiri ya Luka umutwe wa 24 n'ubundi duhereye ku murongo wa 50. Hanyuma abajyana ahagana i Betaniya, maze arambura amaboko abaha umugisha. Igihe akibaha umugisha atandukana nabo, ajyanwa mu ijuru. Bamaze kumupfukamira bagarukana ibyishimo byinshi i Yerusalemu, nuko bagahora mu ngoro basingiza Imana. Uwahuye na Yesu, uwumvise ijwi rya Yesu Kristo, nta kindi akora uretse gusingiza. Abaho ubuzima busingiza Imana. Abaho ubuzima busingiza Imana. Dusome Ivanjiri ya Luka umutwe wa 16, twumve icyo Yesu Kristo wazutse avuga. Turabitsa ko turimo dukurikira ikiganiro Rituyobore, ikiganiro cya Pacis TV kidufasha gusobanukirwa no kwemera kwacu, kidufasha kubona ibisubizo kuri byinshi twibaza ku kwemera, twishingikirije ijambo ry'Imana duhereye ku byanditswe bitagatifu. Uyu munsi turimo turaganira ku magambo y'ingenzi, kuri amwe mu magambo akomeye Yesu Kristo wazutse yabwiye intumwa ze, yabwiye inshuti ze, yabwiye abigishwa be, ariko natwe atubwira uyu munsi. Dusome Ivanjiri ya Luka umutwe wa 16 duhere ku murongo wa 9. Yesu amaze kuzuka mu gitondo cy'uwa mbere w'isabato, abanza kubonekera Mariya Madarena, uwo yari yarirukanyemo roho mbi ndwi. Nuko Mariya ajya kubimenyesha abari baramenyanye nawe, bari bakiri mu mubabaro n'amarira. Bumvise ko Yesu ari muzima kandi ko yamubonye, ntibamwemera. Hanyuma Yesu yongera kubonekera babiri muri bo, bari mu nzira bajya mu cyaro, bamubona ukundi, nabo bajya kumenyesha abandi, ariko ntibabemera. Hanyuma abonekera abandi 11 bari ku meza, maze abatunganyiriza ukutemera kwabo n'umutima wabo unangiye, kuko bari banze kwemera abari bamubonye amaze kuzuka. Nibwo bababwiye ati mujye mu isi hose, mwamamaze inkuru nziza mu biremwa byose. Uzemera akabatizwa azakira, utazemera azacibwa. Dore kandi n'ibimenyetso bizaranga abazabemeye. Mu izina ryanjye bazirukana roho mbi, bazavuga indimi nshya, bazafata inzoka, nibagira kandi icyo banywa cyica ntacyo kizabatwara. Bazarambura ibiganza ku barwayi bakire.
ijambo ry'Imana dusanze mu ivanjiri ya Mariko umutwe wa 16 duhereye ku murongo wa 9 tugeza ku wa 18. Yezu Kristo yongeye gutanga ubutumwa bwo kwigisha kugeza ku isi yose, kwamamaza inkuru nziza kugeza ku isi yose. Birashoboka ko nta ngabire mfite yenda yo kwigisha cyangwa se ntafite ubumenyi mu bya Bibiliya, ariko nshobora no gutoza abanjye byibura imigenzo mbonezamana n'imigenzo mbonezabupfura, nubwo ntabyigisha mu buryo bwa gihanga, ariko kandi nshobora no kugira uruhare kugira ngo ubutumwa bwa Nyagasani Yezu Kristo bugere kure hashoboka. Nshobora gufasha paruwasi yanjye mu butumwa bw'iyamamazabutumwa. Nshobora gufasha paruwasi yanjye kubonera abakateshiste tike, ni urugero rworoheje. Nshobora gufasha paruwasi yanjye yenda kubona karubira, mazutu, esanse byafasha mu butumwa, kugira ngo inkuru nziza igere kuri bose, hatagira ababura misa kubera yenda ko imodoka ya paruwasi nta mazutu irimo, cyangwa se iyo paruwasi nta na mazutu igira. Nshobora gufasha nubaka aho iyo vanjiri izamamarizwa, izogerezwa. Mugende mwamamaze inkuru nziza kugera ku isi yose. Nshobora kubikora mu buryo buri direct, mu buryo buziguye n'ubutaziguye, bitewe n'ingabire mfite cyangwa se ubushobozi Nyagasani yampaye. Ariko kandi mu byo Nyagasani Yezu Kristo yavuze bijyanye n'ubutumwa yatanze n'inshingano yahaye Kiliziya, yahaye intumwa, yahaye abazamwemera bose, ni ukubohora abantu ku ngoyi ya Sekibi, kubohora abantu ku ngoyi ya Sekibi. Mu izina ryanjye bazirukana ruhumbi, bazavuga indimi nshya, bazafata inzoka, nibagira kandi icyo banywa cyica ntacyo kizabatwara, bazarambura ibiganza ku barwayi bakiri. Ubwo butumwa uyu munsi burakorwa, biragaragara mu gihugu cyacu, ahantu haba amasengesho yo gusabira abarwayi, ingendo zo gukira ibikomere, amasengesho yo kwirukana ruhumbi. Ariko ibishoboka iyo abantu babaye indahemuka kuri Nyagasani Yezu Kristo kandi bakagira kwemera turagukeneye kugira ngo dusabire abarwayi bakire, twirukane ruhumbi. Kwemera turagukeneye kugira ngo two gutinya ibitakagombye gutinywa, ahubwo dufungurire imitima yacu inkuru nziza, dufungure imitima yacu ijambo ry'Imana, dufungure imitima yacu Roho Mutagatifu. Yezu Kristo yavuze iki nyuma y'izuka? Yezu Kristo yavuze iki nyuma yuko avuye mu mva? Yavuze iki? Niyo magambo turimo tuganiraho. Twabonye ko yabwiye abigishwa be ndetse n'abandi yeretse ati nimugire amahoro. Twabonye ko yagize ati mwitinya. Yabwiye Mariya ati urarizwa n'iki? Yarongeye ati ntushake kungumana. Yarongeye ati nimugende mwigishe, mwigishe amahanga yose. Yarongeye ati aho muzakiza ibyaha bazabikizwa, aho mutazabikiza bazabigumana. Ibindi yavuze rero ni ibihe? Reka dusome ivanjiri ya Yohani umutwe wa 21. Nyuma y'ibyo Yezu yongera kubonekera abigishwa bari ku nyanja ya Tiberiya. Dore uko yababonekeye: Simoni Petero na Tomasi ariwe Didimi, na Natanayeli w'Ikana ho mu Galileya, na bene Zebedeyi n'abandi babiri bo mu bigishwa be bari bateranye. Nuko Simoni Petero arababwira ati ngiye kuroba. Baramusubiza bati tukajyana. Nibwo bagiye mu bwato iryo joro, ariko ntibagira icyo baronka. Bugicya Yezu araza ahagarara ku nkombe, nyamara abigishwa be ntibamenya ko ari we. Nuko arababwira ati bahungu mwe, hari ifi se mwaronse? Baramusubiza bati habe na busa. Arababwira ati nimurohe urushundura iburyo bw'ubwato muraronka. Bararuha bananirwa kuruzamura kubera amafi menshi arimo. Nibwo wa mwigishwa Yezu yakundaga abwiye Petero ati ni Nyagasani. Simoni Petero yumvise ko ari Nyagasani akenyera umwambaro we kuko atari yambaye, maze yiruha mu nyanja. Abandi bigishwa baza mu bwato bakurura urushundura rwari rwuzuye amafi agatsinda, ntibari kure y'ubutaka nko mu ntambwe 200. Bageze ku butaka babona umuriro ucanye utazeho ifi n'umugati. Yezu arababwira ati muzane kuri ayo mafi mumaze kuroba. Simoni Petero yurira mu bwato maze akurura urushundura ku butaka rwarimo amafi manini 153.
nubwo yanganaga atyo bwose urushundura ntirwacitse. Yesu arababwira ati muze mufungure. Ntihagira n'umwe utinyuka kumubaza aturinde, bari bamenye ko ari Nyagasani. Nuko Yesu araza afata umugati arawubaha n'amafi nuko. Ubwo ari bubaye ubwa gatatu Yesu abonekera abigishwa be aho amariye kuzuka ava mu bapfuye. Yesu Kristo ushishikajwe n'ubuzima bwacu, ngo bari bagize ubwoba, bari bihebye kugeza ubwo bafashe icyemezo cyo gusubira mu buzima bwabo bwa mbere. Barabarobye. Petero ati ngiye kuroba, abandi bati uradusiga hasi dukora iki? Twari twizeye ko kwa kundi abigishwa ba Emawusi bavuze. Yesu Kristo abasanga baroba. Yesu Kristo abasanga mu buzima bwabo bashakisha imibereho. Nawe Yesu Kristo araza gusanga mu murima se, muri butike, imbere ya mashine, umushakisha imibereho, ugerageza gukora ibyo ushobora gukora, wize umetirize usobanukiwe, ariko byanze kuvamo. Ariko arakubwira ati uru rushundura rwawe, ubwo mbivuze ndabitegetse. Yesu Kristo aravuga ati nimurohe urushundura hariya abantu batakeka. Baramwumvira bagira icyizere. Ngibyo Yesu Kristo adusaba, ko urushundura tukaroha. Turaruha hehe rero? Birasaba ngo buri wese ajye afata akanya ko kumutega amatwi kugira ngo mubaze icyo kibazo. Wanamubaza uti Nyagasani, urashaka ko urushundura nduruhaye? Ni hehe ubona nkwiye kurobera? Ibyo abifitiye ububasha kandi azabikubwira. Arangije ati nimuze mufungure. Yesu Kristo ntabwo afungurira roho zacu gusa. Mwibuke mbere y'urupfu rwe yafashe umugati arawumanyura arashimira ati nimwakire, iki ni umubiri wanjye. Abahana divayi arashimira ati nimwakire, aya ni amaraso yanjye. Na nyuma y'izuka ntabwo atunga roho zabo gusa, ahubwo n'imibiri yabo iramushishikaje. Bahungu mwe nimuze musamure. Ntabwo ari agasuzuguro, ntabwo yari yibagiwe ko Petero ari umusaza, ariko aramubona nk'umwana we, aramubona nk'inshuti ye. Mes petits enfants, bahungu mwe, basore mwe, harimo urukundo rwinshi. Yesu Kristo wazutse mu amagambo ye arimo urukundo, arimo kwisanisha n'abaje asanga. Nimuze musamure. Yesu Kristo azi ko abantu banakeneye petit déjeuner, bakeneye breakfast, bakeneye gusamura. Arabizi nabyo, ariko ntabwo atunga roho zacu gusa, ntabwo atunga imibiri yacu gusa, aduha n'ifunguro rya roho, umubiri we n'amaraso. Aduha n'ifunguro rya roho, ingabire zitandukanye duhera mu masakramento. Aduha n'ifunguro rya roho, ijambo rye. Mu bindi yavuze, yashishikarije abantu kumukunda ndetse no kuba abashumba ba bagenzi babo. Ibyo yabibwiye bande kandi yabivuze ati. Dusome Ivanjiri ya Yohani n'ubundi umutwe wa 20. Bamaze kurya, umutwe wa 21 mu mbabarire umurongo wa 15 dukomeze. Bamaze kurya Yesu abaza Simoni Petero ati Simoni mwene Yohani, urankunda kurusha abangaba? Aramusubiza ati yego Nyagasani, uzi ko ngukunda. Yesu aramubwira ati ragira abana b'intama zanjye. Yesu yongera kumubaza ubwa kabiri ati Simoni mwene Yohana, urankunda? Petero aramusubiza ati yego Nyagasani, uzi ko ngukunda. Yesu ati ragira intama zanjye. Yongera kumubaza ubwa gatatu ati Simoni mwene Yohana, urankunda? Petero ababazwa nuko amubajije ubwa gatatu ati urankunda. Nibwo amushubije ati Nyagasani, uzi byose, uzi ko ngukunda. Yesu aramubwira ati ragira intama zanjye. Ndakubwira ukuri koko, igihe wari ukiri umusore warikenyeza kandi ukajya gushaka, ariko numara gusaza uzatega amaboko ndagukenyeze kandi akujyana aho udashaka. Yavuze atyo ashaka kumuburira urupfu rumuteze ruzahesha Imana ikuzo. Maze kuvuga atyo aramubwira ati nkurikira. Uwo ni Yesu Kristo wazutse. Arakubaza ati urankunda? Urankunda kurusha abangaba? Urankunda kurusha akazi kawe? Urankunda kurusha abana bawe? Urankunda kurusha uko ukunda umugabo wawe cyangwa umugore wawe? Urankunda kurusha uko ukunda ababyeyi bawe? Urankunda kurusha uko ukunda shobuja? Urankunda kurusha uko ukunda ibiryo, ukunda inzoga, ukunda ibitotsi, ukunda imodoka yawe, ukunda siporo, ukunda imbwa ujya gutembereza ku cyumweru cyangwa se ikakuza no kujya mu misa? Urankunda kurusha abangaba, kurusha ibingibi? Urankunda kurusha byose?
Ibi bitwibutsa irindi jambo yari yaravuze mbere y'urupfu rwe ati udakunda se cyangwa nyina kundusha ntakwiye kumwigishwa wanjye. Dusabirane ingabire gukunda Yesu Kristo wazutse. Dusabirane ingabire yo kumukomeraho. Dusabire abashumba bacu kumukunda kurushaho. Dusabire ababyeyi kumukunda no kumukundisha abana babo. Gukunda Yesu no kumukurikira ntibitana. Ariko biragoye kumukunda tukanamukurikira tutamwemera. Twumve ibyo abwira Tomasi. Ni Evangelio hano umutwe wa 20 umurongo wa 24 gukomeza. Tomasi umwe muri ba 12 witwaga Didimi we ntiyari kumwe nabigiye Yesu aje. Nuko abandi bigishwa baramubwira bati twabonye Nyagasani. Naho we arababwira ati nintabona mu biganza by'umwenge w'imisumari kandi nindashyira urutoki rwanjye mu mwenge w'imisimari n'ikiganza cyanjye mu rubavu rwe sinzemera. Hashize iminsi 8 abigishwa nabwo bari bikingiranye mu nzu. Noneho Tomasi ari kumwe nabo. Yesu agira atya abagaze hagati yabo inzugi zikinze arababwira ati mugira amahoro. Hanyuma abwira Tomasi ati shyira urutoki rwawe hano urebe n'ibiganza byanjye, zana n'ikiganza cyawe ushyire mu rubavu rwanjye maze ureke kumuhakanye ahubwo umwemeze. Tomasi amusubiza avuga ati Nyagasani Mana yanjye. Yesu aramubwira ati wemejwe nuko umbonye. Hahirwa bemera batabanje kwirebera. Hahirwa bemera batabanje kwirebera. Ayo namwe mu magambo Yesu Kristo wazutse yongera kubwira abantu. Yabwiye Tomasi ariko abwira n'abantu muri iki gihe. Muri isi mu buhakanyi n'ubuyobe bitangaje. Muri isi abantu batekereza ko ibintu byose bigomba gukorerwa ubushakashatsi muri laboratoire. Ibyo batakozeho bidahari. Ibyo batabonye bidahari. Ibyo batumvise bitavuzwe. Ibyo batatekereje nta bwenge burimo. Abo badakunda badakwiye gukundwa. Yesu Kristo ati hahirwa abemera batabanje kwirebera. Ntidukwiye gushidikanya ko Yesu Kristo adukunda. Ntidukwiye gushidikanya ko Yesu Kristo ari muzima. Ntidukwiye gushidikanya ko Yesu Kristo ari umwana w'Imana wigize umuntu kugira ngo tumenyeshe byimazeyo data wa twese dukunda. Ntidukwiye gushidikanya ko Yesu Kristo yadupfiriye kandi ngo ari kumwe natwe kugeza igihe isi izashirira. Abamumenye barahirwa, abamwemeye barahirwa. Nimureke twese tube mu mubare w'abamwemeye. Atari ukugwiza umurongo gusa cyangwa kuzamura imibare, ahubwo ubuzima bwacu koko buhamye ko twamenye kandi turi abakristo muzima, abakristo wazutse. Nibwo amahoro y'Imana arenze icyitwa ubwenge cyose azasendera mu mitima no mu bitekerezo byacu muri Kristo Yesu wazutse koko. Munyemerere ikiganiro cy'umunsi tugisoreza ahangaha. Twaganiraga ku magambo akomeye kuri amwe mu magambo Yesu Kristo wazutse yavuze, yabwiye intumwa ze, yabwiye inshuti ze, yabwiye abigishwa be, ariko kandi akibwira isi. Ayo magambo tuyakomereho tuzagira ubuzima. Nari Padiri Alexis Ndagijimana, ndabashimiye na Yesu abishimire. Kuko ijambo ry'Imana ni irinyabuzima, ni irinyabushobozi. Ubwaryo naryo ubwaryo ryifitemo ubushobozi. Ituyobore ni ikiganiro kidufasha gusobanukirwa na byinshi kuri Bibiliya, ariko tukabonera n'ibisubizo ku bibazo binyuranye by'ukwemera mu ijambo ry'Imana.